Ariko rwose narumiwe, nagenda nabona ko urabona kiriya kintu kidafite umutwe n'ikibuno nacyo kiza kwiguza iwanjye. Ko cyari cyavuze se ko kitazagenda, ko kiguye nzira cyagiye, ngo ntikizava hano. Uzi ko ariko Imana igira neza? Reba, ntigihagarara, ntikicara, ntikigenda, kirataruka, ni igikeri ngo kiragwa. Ariko bagenzi, Imana inkiza byinshi, umva n'ibyo inkijije nabyo ni byiza. Ewe ga Mana yanjye! Cyari cyarigize nayo ngo sinzava hano. Eyu, ubu se kigiye nayo rero ngo kizagaruka, kigaruka, kizibeshye kigaruke mu rugo iwanjye, noneho nzagikubita umuhini nyicire hano. Igiki? Kiriya kisikete cyawe kidafite umutwe n'ikibuno. Urishimye ko kigiye? Kiragiye nyine, kiza umva nzibeshye. Umwana wanjye rero ndamushaka. Nzibeshye numve ngo cyagarutse hano. Irengera ry'umwana Icara hasi. wanjye. Wimpagara hejuru mu mutwe. Icara hasi, icara hasi, icara hasi. Ndakubwiye ngo kiriya kivuna muheto nzongere kubona kirenga ariya marembo, nzagifata, nzakizunguza, nzagikubita munsi y'umukindo. Okay, ibyurira rero birakize. Birakize nyine. Umwana wanjye. Naramuka agarutse hano nawe muzahita mujyana. Mama, ibintu byose byabaye ku mwana wanjye byose nembishinze. Mwana. Iyo utanyirukana ngo njye komongana, umwana wanjye simba naramubuze. Wamubuze kubera wagiye komongana se? Si wambwiye ngo nintamujyana ngo njye kureba aho mushyira, ngo nawe ngo twembi None se ko ari wowe wamwijyaniye n'igihe wamujyanye, urambaza iki? Bwanyumvira kweri. Guma wajya ugira impuhwe za kibyeyi, ko nawe igise cyakuriye ko wabyaye. Narakubyaye. Ubundi Uranyumaga. cyangwa warantoraguye? Narakubyaye uranyumagaza, unyereka isi, unyeretse abasetsi, noneho haje ibikene nibyo bigenda bitaruka bitaraguruka bije iwanjye ngo ni base w'abana. Ariko mukoreka nkubaze, ubundi buriya koko waratinyutse ujya kubyarana n'igikeri nka kiriya? Igikeri? Igikeri Uriya nyine. yavukiye amezi 9 nk'ayo yavukiye. Yuuu. Kandi ni umuntu aragenda arakora buri kimwe cyose. Yewe, narumiwe. Narumiwe, mbega ngo ndarigwisha. Ubwo nawe rero ngo ufite umugabo, ubwo umuntu ntiyicara, nta maboko, nta kibuno, nta na kimwe. Warangiza do arasimbuka. Rero rabe n'igikeri gifite amaguru n'amaboko. Niko se muko, nawe warahashye urahambira koko? Yuwa! Ariko hari aho urengera ukarengera ukanakabya. Ariko se uri muzima cyangwa bahurira kuruze? Barumbwira ikibazo ufite cyatumye ujya wemera kurirwa n'igikeri nka kiriya ngo ugiye kubyarana nacyo, warangiza ngo uhetse umwana. Ahubwo n'uriya mwana wagiriwe ubuntu urakijugunya, wabona kimeze nkacyo nuko uta uruhinja ntiwamenya rumeze rute, wabona nacyo ari icyo. Umwana wanjye ni muzima, uzitonde. Ubu se we si muzima? Yu, ni muzima? Ase ni muzima. Ye baba we, ese ni muzima? Noneho ni umupfu. Hehe se, hehe? Hehe? Umva muko. Ahantu hose ingingo Wimaramo zose. umwuka. Icyo shimaho Imana Nyagasani rugira ni uko kiriya gikeri kisohokeye mu nzu cyagiye. Umunsi kibeshye kigatekereza kongera kwerekeza izi nzira nkakibona hano, uzasenge mu ijuru uvuge uti no kubaho kwanjye kurarangiye. Reka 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 reka. Urumva? Ibyo by'icyo gikeri simbizi nyine, gutekereza umwana wawe. Umwana wawe ujya kumureba aho N'undi mu wamushyize. mutwe, mama, umwana naramubuze. Niba waramubuze Kandi uragira mu ngo kumubura byose uragira ngo biterwa na none byatewe nawe. Genda nyine uzashakisha aho wamurambitse, uzabaze ubwo aho wamurambitse bamuguhe. Hari ubwo nigeze mpamurambika se? Waretse kuntesha umutwe. Se uri umubyeyi, ubundi tutabeshyura iki ma? Urabona ndi iki? Urabona Sinzi ndi icyo uri iki? cyo, Urabona ndi iki? Sinzi n'ibara nagufatamo n'irange na mva, sinzi pe. Ubwo wowe nafatamo irangi, ni wowe ubyarana n'ibisimba? Hmm? Ni wowe ubyarana n'ibisimba? Ni wowe muntu? Ni wowe utekereza? Ni wowe ufite ubumuntu? Soni. Nyuma nagize igitekerezo cyo kureba n'uwo mwana we, none nabyo birangiye umwirukanye atoromye agiye. Ariko usibye kubeshya koko, utarinda ucura umwuka umaramo amagambo, mbabarira uzagende mujye gushaka icyo kintazi cyanyu mwembi, mufatanye aho muzahurira simpazi, ariko mutongeye guhura hano mu rugo iwanjye. Ako ni gasopo nguhaye, sinzongeye kumva ubwira ibi. Naho iby'abana umbaza, umwana wawe ajya kuva mu nzu ni wowe wamujyanye, aho wamushyize ni wowe uhazi. Uzanasubire ujye kumusangayo unamushaka, ntuzongere kuntesha umutwe. Akira nzu yawe hariho zahabu, urumva inzu bayigize inzu, ubundi inzu iruta umwana wanjye tutabeshye. Eh? Inzu iruta umwana wanjye. Ugenda uyiterure uyihekere niwo uvitamo uruta. Genda uyifate, simbura uwo mwana wawe, genda uyifate. Wigira. Rimwe uzasubiza ubwenge inyuma, wongere utekereze, ushishoze neza. Ubu si uza kuba umwana nk'abandi, ukajya gushaka umugabo, ukaba wicaye mu rugo, ntari kuzanyicaza ahasusurutse. Urahicara si ubwo bwenge urabufite, ko ari ubwo kujya guhura n'ibisimba ntazi ahubwo ubwoko bwabyo ntazi none. Yego, ariko amagambo igihe n'ikigihe uzayasubiramo. Ariko wiguma no kuntesha umutwe we, uraguma kuntesha umutwe. Ubu ufite ijambo, wabyaranye n'ibintu bidafite cumi na ubu ufite ijambo kuba nakwicarana nawe, mvugana nawe. Ntuzanteshe umutwe, uzajye kuwutesha kiriya kintu mwabyaranye hano mu rugo iwanjye. Ni gasopo wowe na kiriya kintu, naho iby'abana, wowe n'abana Ntabwo bawe ari n'abagabo ikintu, we bawe. ni papa w'umwana wanjye. Genda mu bibyimenyerere, njye nta nubwo ushaka kubimenya. Wowe na kiriya kintu, naho kiriya kinazi cyawe, ntuzajye kunsaza kandi sinzajye kubona kirenga irembo hano. Urumva neza? Sinzajye kubona kirenga irembo hano. Uze ugihamagara muhure iyo mwahuriye iyo ngiyo. Hano ntabwo ariho ibigoryi bihurira. N'umwana wawe uzagende umushake, ntuzajye kumbaza umwana wawe, kuko njyewe ntabwo ari igihe umuhetse. Sorry. Ubuzima buzarangira ute? Ese mbigenze gute? Undi mutwe watekereje kabiri, uyu mutwe watekereje kabiri, ubu buzima ko ntashobora kububamo ngo mbubashe njyewe. Na se w'umwana waje kumureba abuze umwana we. Ibyo byose bigiye kwirunda ku mutwe wanjye, bibazwe njyewe. Oya, ntekereze icyo gukora, ntekereze icyo gukora.